Makuzamuka ejo nabonaga ufite stress ndavuga tereka ngende nzagaruke ndeko twaganira ndamubarira mpabarira umuntu wejo wiwihuta bira ngo byanesheje umutwe umva giye gusa ahubwo mbwire warugiye kumbwira ibya wa muganga tahazamo kare akavuka bari abahungu ibyo rero nibyo byari binzanye umva nagiye kuri wa muntu wandangiye ego nari mfite ubwoba bwanyishye kuhagera masanga hagiye urambiye ko abari umwe umugabo umwe se byatsi n'umuntu gusa nasanzwe birashobora kunda ari umufasha ubwo baranyimageze barambwira koko barambwira tuzajye ku mama w'umushuti wawe umanutse ahantu gutya nibuka ko ari umushuti yonyine mfite ndaza niko rero kukugana barambwira ati uzagende hari abakozi babiri ati ugende ubagane uzaryamane n'umukozi umwe makuzamuka kuri ponseko ngo yakubwiye ngo iki Unzaze nde wabakozi bawe ngo ndyamane n'umukozi umwe. Bananegeka kumugurira inzoga. Mana we. Asi kwa shehera. Anyinzi ko nari kwa shehe. Njye nyine umwishyuze. Eh. Kwa shehe na. Hari mandi maza kodeshwa. Eh. Kuko mbonye akatanga ngutya. Bivuze ngo ajye mu yindi nzi kodesha. Aha kasurabuye. Eh nabo. Yari kumwishyuza. Njewe. Uyine ndamutse. Kunyese na kare bota zi televiziyo. Ni singi kuyambonye wagiye kugenda wowe mubwire ngo. Ngo mufite bitatoje kuri iyi yagwitana. Ah. Itoro. Onya kasoro mu nyabwo. Ah. Nabwo wa nabwo. Nje nuko ndi kugira ngo ibintu wakoze ube responsable. Eh. None se. Kamwereke. Wagize. Gisto. Ugende umubwire ngo wa muhungu agwahe televiziyo aramushaka. Umubwire ka guko umushaka. Ugende umubwire ugenda gutumye ngo wa muhungu agwahe televiziyo umubwire yizana anga. Ah oya. Nisubwo kare bo wayimuhaye no gwiye kuyimwaka nyine no gomba kuyimwaka. Nasubira ikanze. Kuve jo nari naraseka. Mbara ngubwiye. Cyaje mbabara. Tureke ibintu byo gukanda baba. None uri kwandi kukubeshya. Uri kwana babare bagahinda mfite. Buni yutishimiye kuzambarira akanzu meze neza umuganga nakurangiye Yesu umuganga wanjye arakora nta nubwo yakohereza kujya kuryamana n'abakozi nuko ntago biba cyangwa jami warayobye ni wasanga warayobye buriya cyabwo byasanga ko yari stress nari mfite cyane oya wasanga warayobye kubera ukuntu ushaka umugabo cyane ntago se byatsi wundi nageze kumva uvuga ngo ngo nasanze ngo bameze ngo gutya na gutya bari bangaye bari babiri akumara ubu gisinga wabura umunyabwo wabura mutse utenye uri amuntu aha uriya ngira muti nise sana munye tume munye tunareshye nako nakaci nawe muti umva se mubwire gumba niba uri umugabo ko bitatu no twatse aha adakobita twuraye ko uri amuntu tamutinya ngado kubita biye niyo yaba ari hano sugira ngo yaze ngo ngaho nyishira inka zanjye wariye rero kandi tujya kumwaka kuri televiziyo cyane turi kongana kujya mu bintu bya Black Tour tugomba kubigarura kikare nibura amabusha tukoje kumusemba bazi tumwereka ko ibintu bye twabizanye sibyo ako sana kongwa ko ngende DJ Tri nako rero arabimbye ari kugubimbye ubwo ngugo ah noneho bimenye ngende DJ Tri ku ishuri inuva nguye wakofaraga n'ingi wakubitaga abantu bose DJ Tri muki mu mirwanire eh mu kurwana we noneho ngi inyuma ngi inyuma namasaze nakwitambe kujya umbwira ngiye nkari ku munyakore akibaza ako nyine eh undi hafi wa nta kibazo nageze nkumura wo gasuriya urabona ese wabanje imbere ntabwo kubaze kandi ubwiye kuri jet nyine ndi jet ni nje uri burwana ko ntagira ikintu kitambiko nje umbwire imite nkuzi imbere nta kibazo siko so abantu bafite ingufu ari bo bagiye bagiye nyuma iteka nyine mu bigaragara ko ndi bonza oya nje nta kibazo rika mbere okay urabizi kare wo wayihaye muri iyi nje namubona ntako nyine ako na jet mu therapist ba ngwiki isahane yese Uskeje ngo nditugihura n'icyo kintu cy'ambere yambiye no kuvuga ngo tubikore ku buryo share atatu bone. Eh, ku buryo share atatu. Thank you.
Kamai, mula mimi ya kukanu ni kavi. Na iwachu na munu wigeze yiyahure. Iwanyu bari yahuye se. Ah. Yesa shimwe mba. Yesa shimwe ranyuko. Ah, kumwerekana muri nyukanga no mushaka iki? Tukwirukangana. Rega baravuga ngo bibiri ravuga ngo umunyabyaze uka nta kimwirukanyije. Niba wirukaga twe nitwirukaga. Ugushatse kuvuga kaje munyabyaze? Niba wirukanga gase nta kikwirukansa bwo twe. Ah, uyu nguye afite cyo gushakira. Kewe? Mumbwire vuba. Eh mubwire nyine ikintu nzani hano kuko yarambiwe umuherekeze ngo aragushaka. Serero ya yatangira kwibwira kugira ngo tugendere ku murongo. Undi kakora rumwe akubwo wasanga bo yazanye wende umufasha na wamenye. Ariko reka nkubwire. Ndumva ushobora kuba warayobye kuko umuganga wanje ntabwo ari uko akora. Aka kanya utuvugana wakabaye warabonye umugabo. Nose waruje hano ngo uryamane nawe. Bari babandangiye ngo nze kuryamane umwe muri bo. Narinje kugira ngo nyine muri igikorwa bambwiye. Ako bana amaye n'imiti. Uzikuri ikigoryi. Ukajya kuryamana na ziri yangegera. Reka mbwire. Nge ndumva ushobora kuba warayobye. Ahubwo usubireyo. Ongera umubaze neza cyangwa kubera bibi stress wari wikoreye mu mutwe wawe akaba yarakubwiye ibintu kiyumvira ibindi. Byanashoboka pe. Usubireyo ugende umubaze neza ndabizi neza arabigukorera neza. Je umuganga se byatsi akoraho rikaka. Ntabwo suba n'ukuntu abagabo birirwa banyiruka inyuma. Umva narababonye n'abakozi bawe. Umva. Abo baganga bawe sinzi. Umva reka nzasubirayo rero ndebe ko yamfashe. Yewe. Naho ubundi se kuryamana n'abakozi rwose. Tucirinde hano hasi. Akose shishi. Ntabwo ubanza kumva n'umuntu se. Uzi ko ibintu babitemewe n'amategeko ya leta. Muvuge ndabumva. Ngo vuga ikintu kituzanye mwana vuba vuba uyu ndabona yikweze byatanu boss muvuga ngo ikintu cyatuzanye hanga twagira ngo tukubaze niba muri iki gipangu tuyemo nta zindi nzu zikodeshwa zirimo ngaho nyumvira so ngo ubu nigeho bishinjwe ibyo mvira ni izina ry'Imana wavuze ikintu kituzanye hano mwana urabona turi guhana no mfajya ibintu by'amazu hano nago nge mbiza naga ari nzu zituzanye arakubeshya naga ari nzu zituzanye sibyo nisumuzanywe n'iki vuga ikintu kituzanywe n'amaguru ariko icyo tuje kuvuga none mushaka iki vuga icyo dushaka mwana vuba vuba nyarutse mwana vuba ese boss urana rubwa mbere umbonye wowe se harawo ese aho gwara handi hawe niwigeze umbonye ese urana rubwa mbere tubonanye ngiye nawe ngiye nubwa mujye mubonana musanga mubonana yampaye inga rero twabonanye byari senge nawe eh mwabonanye musanga mubonana wagiye ubonana nabo ni hehe wowe wabonanye mu gitondo nase wabonanira tugaye nini bro ndiruka nirukanga ngende nirukanga njanye nako ndi kubyumva nese wavuze mwana fa eh no no mabuja yampimi cyane se gona yayitwaye mu nzajya nico aline mona mul siti mutima pumba imyaka myinshi cha umeze neza aracha bisha yewe aha nonese gaisa neza ufite ibyishimo ra uyu munsi wabaye iki ikirato gishasha naguze Ariko nange mfite agashyashye. Kabuze ngo tuzajye utazamo. Azamo hano. Eh kajyane byawe. Ibyo byawe biranashaje. Kiba gishushe mwagira amano abari muri Telemus. Bite se? Ni sawa ni sawa. Nimeze neza. Izi swa gusigaye zikura. Abaye murasta. Ko nawe aka gatoyo mwagira bakagushoneyeho. Barakadoze bakagutera kukabura. Erega yo narangije imirimo n'ahandi hantu naye aka gatebe none mabuja ngo yamimye da imisego yarayijyanye ngo bossi ngo niwe wambabari ngo ibintu byose ngo azabimbuza da n'amahoro azayambuza unyumva niyo yabijyana imva irianda igukurije ibibuno nagira ngo washize mu byanze byo kubivyo ibyindi imva birabyimbye ubwo njye akamuno kare gufata kuri utu tubaho nkumva kare gucika bari sariye pe warahindutse pe none se ariko ubundi kamubaza ikibazo kimwe wari waragiye n'abandi basore umva ibyo by'urukundo bireke murakubwenge ibyo by'urukundo rwose tubireke ahubwo muri kundi yatayimo mbo kubera iki mwangura iki mbo kugukurikira ko twagukurikira ariko umuvandimwe niwe uzi impamvu nyakuri twagukurikiraga niwe wayivuga gusa icyo uzi nuko numva ari gutinda mu rusi murashaka iki nuvuga ngo ikintu njye nashaka kukubwira tudaciye hirya no hino njyewe naguhaye televiziyo kandi urabizi ko naguhaye televiziyo ucuruza mu mujyi se wowe
Ese na televiziyo naguhaye nkubwira ngo yimfashaho gatoya. Nge nje kugura televiziyo nayiguze mu mujyi. Gore wewe nge se nje mu mujyi ntandwe nawe nabasanze pe. Televiziyo nge mfite wanje narebuze nyugura mu mujyi. Wampaye televiziyo twaburiye. Ntabwo nge nagusanze uhagaze ahantu ku muhanda nkagura televiziyo. Ngewe? Wowe nyine. Ikimenyetso kibigaragaza ni ikizi. Nuko yayiguhaye kandi ahari ariko ubyemeza. Kandi none n'uyu wambwiye ngo nguhereze televiziyo. Nange ndahari. Kigali warambwiye ngo ngutse nk'abantu benshi nk'abigira brand ariko nsanze aribyo. Aya bose wihita ubigira filime ngo uhita ubigira sinema ngo usa nk'abantu. Byo bindi byo uvuga ngo umuntu ngo abafite abantu barindwi basa. Kambese tekeda no kwirwa kuko ndi kubona brand zawe nyinshi cyane. Manzi umbwire wijijisha. Wari waragiye ubundi. Yese shaho akazi kanjye ko nakubwiye ko ngakora neza. Ibyo by'akazi se nge nibyo nakubwiye cyane nakubwiye ngo wari waragiye. Uri bwo munsi za hano byo kugutiza umweyo umukubuzi. Ndabyibuka. Navuye hanganda nge nageze mu rugo. Kiragiye nari maranye iminsi mfite ibibazo ariko mfitanye ibibazo nawe mfitanye ibibazo na mabuja mfite ibibazo kwa kazungu kuri botike. Sibyo ngibyo bigahurira he no kugenda nyine ukabura. Daba ibibazo rero mabuja tugirana ikibazo ubwo abarambiye ati njya mu kiruhuko bugiye iwanyu banze witekerezeho usubize ubwenge ku gihe uzi ibintu biri ku murongo ubundi ugaruke ukore cyangwa cyagesha basera gufasha se wajya kumbwira ngo mabuja ruku nakureba nyine kanamara ubi arupampara bose wasanga bose ubwo bwenge arabufite bwo kumfata. None byagenze gute ku buryo mabuja wawe? Ubwo ngewe ni igitangaje. Bose mbishaka namufata. Namufata. Ariko gata wigikizere. Sino kumufata namufata mpiri. Gucakira. Ngambira ikintu byagenze nacyo nkumva. Naragiye rero ubwo dufaranga twose nari mfite kuri konti ndabikuza. Manukira mu madorari. Umukozi wo mu rugo ariko yamanukiye mu madorari. Zamuhanga. Muzaye wicaye. Iyo umuhanda wose kuva ku Kamonyi. Niyo bagukubitiye none urwarushye wumva ngo ni. Warwumvise rwe nabwiye bose. Ba banda bijurushye ndahantu bita ikayenzi. Niri iwacu ruguru y'agasanira. Wumva ngo ni bye. Urumva abantu bo mu cyaro bagira ishyari itimwe baranaroga bari abagore bariya n'abana babo atuma umwana akamubwira ati naramuhize naramubuze. Yagiye mu mujyi yarakize genda ni gutyo bibakubuze mu biryo bashyira nka bakagira ngo nange kangu baba bararunyashije mane umwiturwe nase mvuka tururushye ruri very nice n'umuntu urunkubise ari very nice televiziyo wayimariza nge nigeze mu na vuga vuga umunsi vuga ngiye televiziyo harya ni ryari bakose buresejura yego ehe njye nagwahe televiziyo none se ejo kuna ridinya bwo go twahuriye. Ese wiwe nyabugogo hano turi nyabugogo niho waraye se ejo nge niho niriwe niho ewa niho kabisa natashe natashe yanashe saa 5 z'ijoro ako hamugabo wagiye ku rwenya kuko suka abantu mwese mwigize abantu basigaye basetsa ahubwo bahungu muranze neza ingegera mwigize ingegera ingegera utanye no kudutuka televiziyo mwisigaye mwabuze ibintu mwiba mwabuze ibintu mukora mwisigaye mugenda muteka ibyo ku bantu twumvikane ahubwo mamagare kanga rimwe rimwe nyine twumvikane sasa ahubwo se mamagare cyambi ku bitino ikintu turi kuvuga reba turimo turahena mu bakwe tuje guteza umugabo w'abanduruga warayimuhaye ko kurabizi nyakusaba ku tureke tureke rimwe na rimwe tukitesha agaciro udasanga turakubita iwa turi gushinja umuntu ibintu bitageze. Okay televiziyo yitwereka televiziyo ya mabuja ndayizi mamagara yitwereka nyine cyangwa mbikubitire televiziyo yitwereka televiziyo se nezi televiziyo zirasa ariko ahubwo mwebwe iyo televiziyo mubeshya cyangwa muri kwesi koroka ni iyi hakuru urunyabwa rurwa bubura nago ntabwo ejo nakwa televiziyo nyine mvuko nyine tumuke mugende mugende bikubita ntabwo kubita ntabwo kubita mugende musoke wanyu biremwe reka dusoke kunyeze reka kunyeze kunyeze ibyo bw'escore bwa hano turi Kigali wanacyo usuka dusoke ibyo byo kuza muri teke imitwe ngo tuzane dusoke dusoke kunyeze ko muri abaje ni mwakoze yana kumugaza dusoke neza ko muri abaje ni mwakoze dusoke kunyeze kiri batonya muracyari batonya mwakoze mukareka tugende meze televiziyo urayijya tugende tugende kuko wundi muntu ajya kwa kuko barabafungisha mu bibo tugende kuko ushaka kugorana zamuka wowe kagabo chef tugende kumubwira kuti mwakoze sibyo bise nakoze sori ko muri abasore beza sori kabisa nakoze sori ntabwo kubita cyane bwi Kigali bwi gize ngora mukunze televiziyo se mwarayimanye.
Ariko waretse ngo kubita nkumva ko no byari bimeze. Kamarari niko nashakaga. Very nice. Akakana kazakura kishimye. Ariko umwana igiye wavugiye umwana uravuga umwana wa. Kanukana kabaga fite se wo murasta. Choma akanagamo. Choma akanagamo. Ariko ubundi gata kankubaze. Uri kuvuga iby'inda iby'umwana uyobe ko wambwe ngo njye kwikuramo. Njawe. Ariko wabaye ite. Nagukuramo ibindi nyagukuramo. Nge ntago ehako mata mana gukuramo mata. Ubwo ayo maraso y'inzira karengane nabo ngiye kwiyaturiraho naza yakirwa n'iki. Rero yakugiye kuko watumye pazoti urumva ngo naza mbiye dukureme inda. Kandi ngo niwe wabimutumye. Kuri icyumba cya Emese. Ange nuko nari nibereye hano. Nari ngiye. Ubu nari manutse. Ugiye se n'ibikapu? Ngiye mu masengesho. Harya n'uyu munsi? N'uyu munsi. Sura ko njye ku kagoroba. Ubu n'ibikapu se? Usanga nta kintu mfite cyo. Hari nawe uyu murakabye. Nonese ku rusengero kari hano ruguru. Ntabwo wagenda ugasenga ukajya ugaruka hano ugahindura imyenda. Eye kuko. Rega amasengesho buriya ikintu avuga ni umwuka uri hagati y'abantu bari gusengana. Rero nta muntu wemerewe kubavamo ngo agende. Wapita tugomba kuba turi kumwe twese muri sosiyete kandi iminsi itatu nanjye ntwaye imyenda itatu. Wo guhindura nyine. Akindi ntago najya ngaruka hano ntago naba mpfunze busenje ngasanga nko muri nko kurya na nanjye nareka kurya kubera kuba waba wafunze nawe uri gusengera ibyifuzo byawe icyo gihe nigiye mba nafungiye mu rugo ariko iyo bibaye amasengesho ku rusengero ngomba kwiyiriza n'abakristo bagenzi banjye niyo mpamvu rero bitanangura kumanuka nongera nzamuka nkasanga hano nko kubitana n'ibibazo by'uriya mukozi nawe tugashwana ngo naba nasenze kuryo afata imyenda ubuhano uruguru kujya umanuka ukaza gafata imyenda yawe n'ibyo bintu byatashye shuna reka ngiye namavu zo kwigora nange ntabwo rwaye nyinshi n'itatu y'iminsi itatu nta kibazo ubwo rero tuzasubira shuna pazo nyine njyewe gutuma pazo ubwo si icyo yakuzaniye kikwereka ko ari njye wamutumye ko gutuma umuntu gukuramo inda ni ibintu bikomeye hari amafaranga se yaguhaye ngo ndayamuhaye njye ikintu yambwiye ntabwo wampaye amafaranga ariko yarambwiye ngo wamutumye ngo tujye mu bapfumu ngo tubabaze ukuntu twakuramo iyo nda kandi niwe wabimutumye icyo gihe rero niyo mpamvu nari ndi kukubaza ngo wari waragiye he aho ubera injiji abapfumu gupfumaguzwa ajya mu ntebe ya penetensi umuntu muzima urajya gupfumaguzwa kandi ariwe wabitumye pazo ngo aze abimbwire dore ibyo bya urishe urapfumagujwe none uri gushinyikanga unyumvire agatama none se si wowe wabimutumye nyine nta kintu nigeze ntumiyo nyine ariko umva nkubwire nibyo bimumuye nk'ibiryo turatetse none se si ntetse kandi cyaka iyo mbwa ndagaruka nyarurira unshirire ku ruhande ariko umva nkubwire njye aho nahurira niriya nyana y'imbwa ni pazo ni wowe wamutumye wivuga ngo nyana y'imbwa reka nkwereke njyewe akanjye kugenda ariko reba ukuntu aba agiye kanjye kwitekera n'ubundi niyo mbanze nkubwire umva ugenda ubizi ko uri umugore w'umugabo ntese ibyo ngibyo nabiyoberwa gute oya n'umupasiteri kujya gukoraho umva ujye ushyira mu bwenge akushije uzi ko ibyo bintu rero wabyishyizemo kandi imana izaguhana ntuganacumurire ubusa biriya ni iby'abapasiteri babandi b'inzaduka baje batazi gusenga pasiteri wacu uzagira ubwo buntu n'ukuri dufashe duha n'umugisha nawe uzaza urebe ni umwana mwiza aha ni umusaza noneho mama pasiteri aba yicaye hariya n'abana bose bicaye mu rusengero afite n'abana ni umubyeyi arakuruta cyane ni umusaza narengize ngo ni hari udupasiteri tudafite oya ndabona ni abasore bacyaduka kandi urabizi abantu ntabwo nahasengera ariko ikindi inama abagore bakugira zose ntabwo ari ukuri ubizi icyo ngicyo ntitukizi inama se z'abagore ko nzi iz'umugore w'inshuti yanjye nyine icyo ndimo ndavuga ntabwo umuntu avuka afite icyaha cyangwa se azi gukora ibyaha ahubwo abo babana hari igihe bahinduka intandaro y'ibyaha sibyo ako ko ndakazi so rero bari abagore b'inshuti zawe ababe inshuti ntibabe abafatanyacyaha nta kibazo
sibyo? Oke jewe mu minsi 3 minsi oke nta kibazo ngo urugendo rwiza yakoze ariko wiyiteho ndiyitaho merci wibuke kuri umugore w'umugabo usigare ku rugo neza nawe batazatwiba.